Yesu ashimwe. Igitondo cyiza, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka turirimbire Imana, turamye Imana. Uririmbire Yesu, uramye Yesu, wibuke urukundo rwa Yesu, wibuke imbabazi twagiriwe, byose bibera mu rukundo. Maze iminsi mvuga ngo ntago umuryango wabaho hatariho urukundo, ntago urugo rwabaho hatariho urukundo, ariko byose tubikesha urukundo rw'Imana yacu. Urukundo rw'Imana yacu rutubyukije, urukundo rw'Imana yacu ruduhagaritse, urukundo rw'Imana yacu ruduhaye ubuzima, urukundo rw'Imana yacu rudushubije intege mu bugingo, urukundo rw'Imana yacu n'uyu munsi rukitugenga, rukiri kumwe natwe, rukiri muri twe, natwe kandi twuzura urukundo. Dukunda abandi, dukunda imiryango, dukunda abo turi kumwe, dukunda abo twabyaye, dukunde abo turera, dukunde bagenzi bacu. Imana itwuzuza urukundo. Uyu munsi ni umunsi w'ubuhanuzi, ejo twarihanuriye, uyu munsi turahanurira ingo. Turahanurira ingo, uhanurira urugo rwawe, uhanurira ingo ziri mu muryango wawe, ingo z'abasaza bawe, ingo z'abakuru bawe, ingo z'abarumuna bawe. Wihanurire nawe ubwawe niba uri umusiribateri, wihanurire urugo rwawe rw'ejo hazaza, uruhanurire ibyo ushaka ko bibamo, ibyo ushaka guterekamo, ibyo udashaka ubikuremo. Mu izina rya Yesu, umuhanuzi ashyiraho kandi agakuraho, mu izina ry'Uwiteka Imana, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Hanurira umuryango wawe, hanura amahoro. Haleluya. Umwami yubahwe, umwami ahimbazwe. Reka turirimbe indirimbo mbyuka nyiri kumfasha. Nawe umfashe tuyiririmbe, hanyuma niturangiza dusenga Imana. Ndagushima Mana, ndagushimira ko wampaye Yesu, ndagushimira imbabazi wangiriye, ndagushimira gitare cyanjye. Yesu, ndagushimira ko wankunze ukankunda uko ndi. Haleluya, haleluya. Ndagushimira intsinzi yo ku musaraba. Yesu ushimwe. Yesu wamamare. Yesu werekanye urukundo wankunze igorogota. Yesu warababajwe kugira ngo njyewe mba amahoro. Yesu wagize imibabaro kugira ngo njyewe ngire ubuzima. Ndagushimira Yesu. Haleluya. Yesu wubahwe, wubahwe. Ntituzibagirwe ibyakubayeho igorogota. Ibyo byose ni ukubera urukundo wankundaga. Ibyo byose ni ukubera ko uwanyishimiraga, washakaga kugira ngo ngire amahoro, ngire ubuzima buzima muri wowe, ngire umubano mwiza n'Imana yanjye. Haleluya. Ndagushimiye Yesu, warababajwe cyane kugira ngo ngire umunezero mwinshi. Haleluya. Negorogota agukunda Gorogota, unyibutsa amateka y'uwankunze namuzi, asiga byose ngambone, ntabitanga ngo mbeho. Ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, ndagukunda. Niwe wankunze mbere, niwe wankunze mbere sinari nkuzi, niwe wankunze mbere uranyitangira, niwe wankunze mbere urabambwa ku bwanjye, niwe wankunze mbere. Muri urwo rukundo niho mpagaze. Haleluya. Wampesheje ubuzima. Yesu ushimwe. Mwami wanjye. Iyo igorogota ari umusozi mubi wicirwagaho abantu,
ariko Kristo ahageze birahinduka. ubu umusozi w'igiciro, uko niko natwe tumenye Kristo twahindutse. Twebwe abari kure twigijwe hafi, twebwe abari babi twabaye beza kubera ko ibyaha byatuvuyeho, ingeso zirahinduka. Haleluya, ibyari bibi biba byiza mu buzima bwacu muri twe. Ushimwe Yesu. Haleluya. Yesu mwami w'abami, ndagushima iki gitondo. Kristo nkuramburiye amaboko. Yesu nkuramburiye amaboko. Yesu nkuramburiye amaboko, ngushima mwami. Ibyari ibyaha byanjye byabambwe ku musaraba, ibyandegaga byose, inzandiko zandegaga zabambwe ku musaraba. Niyo mpamvu ubu ngenda nemye, ibyametamishaga wabibambye ku musaraba. Ndagushima iki gitondo, nibutse ubuntu bw'igorogota, ubuntu bwo ku musaraba, urukundo wankunze uruhamisha kubahamba, uruhamisha ikimenyetso cy'amaraso yawe wamennye. Haleluya. Hasiga byose ngambone, ndaritanga ngo mbeho, ndagukunda Gorigota, unyibu. Amateka yanjye nawe Yesu ntago azibagirana. Amateka y'uko wamfiriye ntago azibagirana, nzahora mbyibuka. Amateka yawe y'uko wanshubije identite yanjye mu Mana ntago bizibagirana. Haleluya. Sinzibagirwa ko wanyitangiye, sinzibagirwa ko wampesheje kubaho. Haleluya. Haleluya, shimwa Yesu. Gorigota tuhakura intsinzi, Gorigota tuhakura indirimbo, Gorigota tuhabonera amahoro. Kristo yubahwe, Kristo ahimbazwe. Komera Yesu amashyi. Mwami wumva ko tugushimiye muri iyi ndirimbo. Mwami wumva ko dushyize hejuru, tugushyize hejuru twibuka intsinzi y'igorogota, intsinzi yo ku musaraba. Tugusize hejuru twibuka urukundo, kandi turasenga Mwami kuri uyu munsi urwo rukundo tujye turuzirikana, urwo rukundo tujye tubyibuka. Nitukagoheke, nitukibagirwe ko wadupfiriye, nitukibagirwe ko dufite amahoro kubera ko Yesu wadupfiriye, nitukibagirwe ko dufite ubuzima kubera ko Yesu wabambwe. Iyo utabambwa, iyo udapfa ku bwacu, uyu munsi tuba twarakozwe n'isoni, ariko kuko tugufite waduhesheje ibyishimo n'umunezero. Niyo mpamvu duhaguruka tugasenga, niyo mpamvu hariho iki cyumweru cyo guhanurira imiryango, kuko wapfiriye imiryango, wapfiriye ingo, mubo wapfiriye abagabo barimo, mubo wapfiriye abana barimo, mubo wapfiriye Mwami ababyeyi bacu barimo, mubo wapfiriye abo tuvukana barimo, mubo wapfiriye Mwami, wapfiriye isi yose ngo wireherejeho amahanga yose, n'imiryango yacu irimo, n'ingo zacu zirimo, natwe turimo. Haleluya. Turagushima, tugushimiye intsinzi y'igorogota, tugushimiye ubuntu bw'igorogota, tugushimiye ibyo wadufatiye igorogota, tugushimiye agakiza waduhereye igorogota, tugushimiye ihumure twaboneye igorogota, tugushimiye ubutabazi twakuye igorogota, tugushimiye kunesha twakuye igorogota, tugushimiye umunezero twaboneye igorogota. Uyu munsi wumve ko tugushimiye Mana. Kuri uyu munsi turavuze ngo shimwa Gorogota, turavuze ngo shimwa Yesu kubw'ibyo waduheshereje igorogota byose. Turabizirikanye, wumve ko tubigushimiye. Byandikwe kuri buri munota w'uyu munsi, byandikwe kuri buri segonda y'uyu munsi, byandikwe kuri buri saha y'uyu munsi, byandikwe intsinzi y'igorogota, kandi intsinzi yomatane natwe uyu munsi, intsinzi ikurikire mu mazina yacu, intsinzi ifatane n'ubuzima bwacu. Mpanuye intsinzi y'igorogota. Haleluya, haleluya. Amen. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe. Uhanurira urugo rwawe, uhanurira umuryango wawe. Uyu munsi nibyo duhanurira. Haleluya. Reka dusome umwami ahimbazwe. Turasoma ingoma ya mbere, aho tugiye guhanurira. Ingoma ya mbere
igice cya 4 murongo wa 9 kugera ku wa 10 aravuga ngo Yabesi yarushaga bene se icyubahiro, kandi nyina yamwise Yabesi kuko yavuze ngo namubyaranye agahinda. Yabesi atakambira Imana ya Isiraheli ati, cyambuka umugisha rwose ukagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze. Nuko Imana imuha ibyo yasabye byose. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Umwami ahimbazwe. Yabesi yarapfuye ntakiriho, ubimenye. Yabesi ntakiriho. Uyu munsi ni wowe, uyu munsi ni wowe. Haguruka ugende imbere y'Imana, ugira ibyo uvuze ku muryango wawe, ugira ibyo proclame, ugira ibyo uhinduje, kuko uyu munsi twarabyemerewe. Dufite uburenganzira, twakuye igorogota bwo guhagarara imbere y'Imana, tukagira icyo twatuye, tukagira icyo tuvuze, tukagira ibyo dukujeho, tukagira ibyo dusizeho mu izina rya Yesu Kristo. Yabesi yarushaga bene se icyubahiro. Kubera iki Yabesi yarushaga bene se icyubahiro? Nuko Yabesi yasenze, nuko Yabesi yabonye umuruho yavukiyemo, akabona ibibazo bye, yigira inama yo gushaka Imana yo mu ijuru, Imana ishobora byose, Imana yaduhaye Yesu. Uko niko natwe twigiriye inama, turavuga ati ibintu turi kubona mu ngo birakabije, ibintu turi kubona mu miryango birakabije, abantu kudakizwa birakabije. Reka twige imbere y'Imana natwe dusenge. Hanyuma igiye gusesengura ibya Yabesi n'icyubahiro yakibonye, giheshejwe n'Imana. Natwe turasenze, turahanuye ingingo zacu zibemo icyubahiro, aba bagabo bagira icyubahiro, abagore bagira icyubahiro mu izina rya Yesu. Umuntu wese wubatse agira icyubahiro cy'abubatsi. Byo Satani yari yarashyize hasi, akambika abantu bushwambagara, akambika abantu ibigunira by'umubabaro n'agahinda. Oya, ibyo turavuze ngo biveho burundu. Akambika abantu bujiji no kudakizwa, ibyo biveho. Ngo kandi nyina yamwise Yabesi ko yavuze ngo namubyaranye agahinda. Hari agahinda kateye ingo, turabyanze. Turahanuye ngo habemo ibyishimo, turahanuye ngo habemo umubabaro, turahanuye ngo ibyatubayeho bisibangane. Ahubwo Uwiteka ahindura amateka y'ingo zacu, Uwiteka ahindura amateka y'umuryango, yabo tuvukana, yabo tuva indimwe, y'abasaza bacu, y'abakuru bacu, y'abarumuna bacu, y'abuzukuru bari mu muryango wacu, abana bavanywe bacu babyaye n'abuzukuru bacu. Uwiteka ahindura amateka uko bavutse kose. Uwiteka yahinduye amateka ya Yabesi yagashyiraho ubuzima. Ni turavuze ngo Uwite amateka ya Yabesi kuba yarahindutse, natwe turizeye, turahanuye nonaha ngo amateka y'abacu ahinduke, ibyara akababaro babona umunezero, ibi byo babonaga bidashoboka bishoboke, abari baruhijwe no kubohwa n'ibintu bitandukanye babohoke. Tubakuyeho imyuka yaho bavutse, imyuka yaho babaye, imyuka yaho bashatse, imyuka aho bagiye hose mu izina rya Yesu. Bive muri izo ngo, bive muri iyo miryango, kandi abantu bamenye Imana. Yabesi atakambira Imana avuga ngo icyamuka umugisha. Natwe twatuye umugisha, duhanuye umugisha mu ngo, duhanuye umugisha w'ibifatika, duhanuye umugisha w'umwuka, duhanuye umugisha wo mu butaka, duhanuye umugisha wo mu kirere, duhanuye umugisha wo kumenya Imana, duhanuye umugisha wo kwizera Imana mu miryango, mu ngo, mu izina rya Yesu. Kagura imbago yanjye. Duhanuye ko imiryango yacu yagurirwa imbago, duhanuye ko ingo zacu zagurirwa imbago. Turanze kuba mu mfundane, turanze kuba hatadukwiriye mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo duhanuye ko icyitwa imbago zose kivamo. Imbago yari hagati y'umugore n'umugabo mu ngo ivemo. Ndahanuye ngo imbago zose zari ziri hagati y'umugabo, gatuma umugore n'umugabo batumvikana. Imbago z'intererezanya, imbago z'abantu, imbago bishyiriyeho bo ubwabo, izo mbago zirandagurike. Haleluya, tokereboseke. Izo mbago zirandagurika uyu munsi. Natuye ubumwe, kubera ko iyi mbago zivuyeho hazaho kwegerana, hazaho ubumwe, hazaho umubano, hazaho amahoro. Ndahanura umubano, ubumwe n'amahoro mu izina rya Yesu. Mu kuboko kwawe kukabana nanjye. Mbanuye ku kuboko kw'Imana uhereye uyu munsi kuzajya kugendana n'ingo zacu, ukagendana n'abagabo, ukagendana n'abagore, ukuboko kw'Imana kukagendana n'abana bacu, ukuboko kw'Imana kurinda. Cya kiganza cy'Uwiteka kibyo gikora ibikomeye n'ibyoroheje. Haleluya. Kukabana na buri wese mu miryango yacu, kukabana na buri wese mu buzima bwacu.
mukandinda ibyago. Uwiteka turahanuye ngo arinde ibyago imiryango yacu, arinde ibyago ingo zacu, arinde ibyago urubyaro rwacu, ibyago bizatera mu bihugu turimo. Turahanuye ngo Uwiteka azabiturinda, turahanuye ngo Uwiteka abiturinde, turahanuye ngo Uwiteka abyirukanire kure uhereye none kugeza Yesu agarutse kubwo buntu bw'igorogota. Haleluya. Ngo ibyago ntibimbabaze. Hari ibyari byaratubabaje, hari agahinda n'ibyago n'amakuba, hari ibyago byari byaraje bizira mu ndwara, hari ibyago byari byaraje bizira mu bukene n'ubutindi, hari ibyago byari byaraje bizira mu kutamenya Imana, hari ibyago byari byaraje bizira mu kutajijuka, hari ibyago inzira zose byaciyemo. Turahanuye ngo uyu munsi birangire, turahanuye ngo uyu munsi ingaruka z'ibyago byose zirangire mu miryango, ku ngo zacu, mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu. Ngo nuko Imana imuha ibyo yasabye byose. Turagushimiye Mana, turagushimiye ibyo ukoze, turagushimiye kubw'ubuhanuzi bw'iki gitondo, turagushimiye Papa, turagushimiye kubidushyiriyeho, turagushimiye ko sinyatire y'amaraso ya Yesu bikoze, turagushimiye Mwami kubw'ingo Yesu ko hari icyo ukoze, turagushimiye kubw'imiryango, turagushimiye abatarakizwa ibyo twakubwiye, ibyo byose kuje kubikora. Turagushimiye kubw'abasaza bacu, turagushimiye kubw'abarumuna bacu, turagushimiye kubw'abakuru bacu, turagushimiye kubw'ababyeyi bacu, turagushimiye natwe ubwacu, turagushimiye kubw'ingo zacu, turagushimiye Mwami. Haleluya. Urakoze Yesu, urakoze Gitare, urakoze Mwami. Himbazwa none n'ibihe bidashira. Uyu munsi byomatane n'ingo zacu, uyu munsi byomatane n'imiryango yacu. Amen, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe. Shalom.